matora ndi watinze amatora rero eh umuntu watsinze amatora si cyonzi nuko natoye kandi watsinze amatora agomba kuyatsinda urumva ndetse oye oye nge ntago muzi ariko wende uko nize ushaka gukunkira wende nka hari ya wende kambwa ngo bine bintu zaje ubincungira nkabicunga nkamenya kubibara nkamenyewe ukwandika nkaza uzi bibare ampaye uzi bibare eh ubaza akabazo k'imibare urambye akabazo k'imibare weka tubandetse reka kubukamba kamba se mukaye ariko wende wende iyo mibare yoyo yo kwanjwa kugira management yo mu bintu tuvugane ku managing no gukora iki eh nuko ushyira ibintu ku murongo niguye ku managinga eh ntago ari byo eh ku managinga no kugira utwara imodoka eh no gutwara imodoka oya ku managinga no gushyira ibintu by'imibare ku murongo oya ne bakubeshye bigo urumva bigo ni cyaje nyine bigo ni kirara undi hari ujyoma by'umuzungu hari ibindi binyarwanda byitwa vigo nyine dukunda gukoresha urumva ni kirara ndavuga ngo vigo nyine ni gahunda nyine kwa gahunda gute ni gahunda kinywa Jingwa ni gahunda mane. Ego yako cha chiboro mchita vigo. Cha chiboro tchita vigo mane. Uzi chiri kufikuru munu se. Yewe we nagasi. Sizo. Iyo bavuze ku presebuteri. Igyo ki? Presebuteri. Presebuteri. Bumva bavuze iki? Presebuteri. Ni igyo ki se? Presebuteri ni igyo ki? Presebuteri ni iki? Ni umuntu usoresha. Yego. Iyo bavuze mentalite. Aho nago nari imana. Aho nago nari imana. Uko numva atari kubisobanukirwa neza ara ahonga ni shobera mahanga pe The Choice Live turi mu mujyi wa Nyamata this is the choice live banyita the cheese ndi kumwe n'abahungu hano bakora umwuga wo gutwara abantu n'ibintu ku magare mu mujyi wa Nyamata ayo nkandi kumwe na kapiteni wabo kapiteni yes kapiteni yes kapiteni yes ase ikintu kirane neza inukira neza tubande turi bana inukira nyine neza hano ubanze tamaye ngomeze ute rero ni sawa makuru yawe imeze waratoye Naratoye. Ariko gutora ryari? Naruka gutora ejo bundi. Bonyereka nyereka gahera kawe turebe. Agahera kanje narabikubye nabivanye. Naye kuri ko bundi nako uri kubibona. Turebe. Chamaye. Oke turebe kugikumwe baze. Eh? Noze noze. Noze noze. Noze sabune ni cyangwa. Eh. Bakuri yawe. Ni meza. Nayo ni meza. Nayo ni meza nari biyo nari ye kumanywa. Kandi n'ubu ngubu ngabanje gushaka yo kujya kandi ni bidikizere yuko ndi buyabone. Wari yes. Na abungu buna maze kujya kandi nabonye ko ntegereje na kamera nje kiki ni wabibonye uryi gikanga y'umukwe ya mpaye wenda ngo mukwezi nasha kwiga nga wenda nga rimwe rimwe ni rimwe uku kwezi wari ugeze uryi ejo bundi ejo bundi nari naririye none waryiguriye amaye nari naririye naryiguriye ufite umugore eh abana oya eh tahinze bitse nabana fite ariko ufite umugore nariko ndamufite umugore nari ubu aya mbere nakoreye ya mbere tuvuye kuyarya ubungiye kureba nandi umugore nako ugeze mu aho eh oya twaya sanki oya wari wenyine oya twaya sanki wari wenyine sha oya ukore nkangaye ku munsi umaze gukora nkangaye kwa mitondo wenda ni igihumbi uva mu gitondo wenda natashye saa 7 none ndagarutse mu kanya saa 9 je kwabaronda nimbona nk'ikindi gihumbi buzima nyine burakomeza bw'icume gake gake yanyine eh noza uyu mwuga niwe nimpaka iyo uyu mwuga nanye mba numva nawe uvamo wenda nkajya no mu bindi nkanje nkaba motari he nkakura nakandi kazi kandi katari ukunyongega kandi kazi washoka katari ukunyonga katari no motari aka katari ukunyonga katari nko ku motari ugutwara imodoka nashaka gutwara imodoka ngo gutwara eh ngeze no gutwara oya uzi nago wize eh Nago narize cyane si byose ariko wende uko nize ushaka gukunkira wende nka hari ya wende kambwa ngo bine bintu zaje ubincungira nkabicunga nkamenya kubibara nkamenyewe ukwandika nka uzi bibare ampaye uzi bibare eh ubaza akabazo k'imibare urambye akabazo k'imibare weka tubandetse reka kubukamba kamba se mukaye Ne mano, olha que tu já não te mereces tio, tu tio. Eu já não te mereço de coelho. Ah, mãe. Já não te mereço. Já te liguei tu e tu tiver, tu e tu disse de curar. Já te liguei. Eu tu ganhei ribin. Ali com o andar o ano eu me parei hoje. Eu com o anjo a cuidar. Management eu me vi. Tu vê ganho. Com managing ano com o colete. No ushyira ibintu ku murongo niguye ku managing ntago ari byo ku managing no kugira utwara imodoka no gutwara imodoka oya ku managing no gushyira ibintu by'imibare ku murongo oya ne bakubeshye
Oya. Nuko no musufasha no magaru kashira ku munongo. Eh. Aho mana jeans. Eh. Aba. Aba. Ku managinga no eh ku managinga no gukira ibintu byose ku murongo wabo mana jeans. Eh. Uraseka gusekarabiza. Eh? Nawe ni bubizi vayo bisobanura. Umva rata nkwibarije. Yes. Wumva umuntu akoresha ubwenge bungana gute kwijana? Umuntu akoresha ubwenge bungana gute? Kwijana. Umuntu wese akoresha ubwenge ashoboye kuba yabafite. Naho kangangawe kwijana. Eh? Akangaye kwijana. Kwijana bitewe n'ubwo ufite ubwufi buri muntu abwo twese nago tupfa kunganya ubwenge. Wenda kwe kwe wapi? Ubwenge twa kubita huko. Ejira hino, ejira hino. Pari kuzya. Ejira hino sha. Pari kagira kuri abiruzo hano. Nibwira rata nka nkibijyanye nka gute rero ubwenge ngo umuntu akoresha kangaye ubwenge kwijana ubwenge se byaterwa nubwo ufite ariko ubwenge tuba tubufite ahubwo nuko tubura icyo tubukoresha umuntu utakoresha ubwenge kangaye nyine kwijana kwijana ni nk'ijana kwijana y'ubwujuje ahari ukoresha ubwenge kwijana kwijana waba ukoresha aya baba we ibyo ahubwo ari byo ngo rero kuntu mani gukotorora umuhanda buse subu mbona mbumbona mbanaga umuntu uzubwenge utazi ubwenge wakoresha kugira kukizana ubwo subwo waba utafite ubwenge ukagira rawe rebazi n'umuntu uko zingana waba utafite ubwenge ukazi kotora urutese eh baba ari kwijana kwijana niga ngo niwe kapiteni hano ah uyu ngo arakubiye Chris is. Chris is after work. Chris is never a young question. Have him? No one, what you listen? I'm going to question what you listen. Eh? I know. Nakabaza cyangwa kugenda mbabaza gakika mwe kamwe. Sizo? Iyo bavuze presebuteri. Igiye ki? Presebuteri. Presebuteri. Bombo bavuze presebuteri. Ni igiye ki se? Presebuteri ni igiye ki? Presebuteri na. Pere igiye ki? Eh? Go? Ni umuntu usoresha. Presebuteri ni iki? Ni umuntu usoresha. Yego. Iyo bavuze mentalite. Love Mukirwanda bivuga iki? Ni urukundo. Urishuwa? Love Mukirwanda bivuga iki? Ni urukundo. Birakunaniye nawe?
Nawe ujye udusobanura utubwire ariko urajye tubaza ibibazo twebwe byatunaniye. Rov se. Rov bisobanura gukunda kinywa. Rov? Rov is the same as I love you. Sibyo ra? Eh Rov. Ah, wari ze cyane warasomye. Wize he? Kwasoma no. Eh. Kwasoma no. Uruka kwishuri ryari? Eh? Uruka kwishuri ryari? Kwishuri. Bikaye biraremera mani nabyo. Kwishuri meruka yo ejo mu gitondo. Ejo mu gitondo nari ndiyo mwana. Ejo mu gitondo nari ndiyo. Abambe. Oke twagiye. Weruka ryari kwishuri? Ejo mu gitondo nari ndiyo. Eh, ejo mu gitondo nari ndiyo. Wiga mu kangahe? Mu kangahe? Hajya habaye imyaka ingahe yo kwiga ubundi mwana? Ahagwera mu gatatu. Eh? Gwera mu materineri ku. Nyibutsa. Imyaka ibaho yo kwiga nkubwiraho. Gardienne warayize se? Gardienne. Oya, nize nasari. Nize nasari. Oba. Gardienne warayize? Oya, nize nasari nago nize gardienne. Nize nasari yes. Nasari se? Nize nasari. Nize nasari. Ngufite diplome. Nize nasari y'umutuku. Nize nasari y'umutuku. Nasari y'igare. Vango igare mu gigira he? Nukuvuga ngo nasari y'umutuku urumva niyo kwiga gutwara igare. Nasari igare noneho niyo kuritwara neza ari mu muhanda. Iyo shuri se? Yo kucyakagame ko kwara ntaho tabaye amashuri. Yo gutwara igare. Nimutara bimenya rero waratakaye. Ukandi utwara vigo nako. Waratakaye ndagaske. Wese vigo? Ku bintu bya vigo? Ku bintu bya vigo ngenda yikoresha kinywa ngenda yikoresha ibintu bya vigo ngenda yikoresha kabisa none uno muntu nari nabura nakoresha vigo vigo se muzigura vigo se cyane iba vigo ntaho bayigura kinywa doni hano ku mutima ndagaza nanga data ushaka vigo se vigo nimba ishaka mano kama urayitanga maho ngaho anga ruvuga ngo ni hano gusa abana ni hano gusa urumva ntaba nimenye ndato aya yananda mu rasta ntago ndo mu rasta ngiye kumi ntakabaraga kava kabaraga se basi nisemane atafata ntabwo arakaba afite amagambo menshi uriya muntu ndumva no kunsakuriza bikomeye cyane akora iki buriya yose ni umusazi hano mu mugi hajye ukora iki mwa yose twebwe turangira uriya musazi abantu ahantu bajya gusambanira bajya kugira gute gusambanira iki gusambana hano basambanira gusambana simereza sengsa tugende nkwereka inzu y'ubu ugurisha abakobwa none wemereza sengsa tugende nkwereka uzi munasambanye inzu nimbe bitakureba no sengs akamubura none wahita umuvuga no se hano butenganye bwarahageze reka njyo ntabwo biba nge urukunsakuriza mwana urukunsakuriza uyu nguyu ibintu bya vigo ndumva wapi atakaye gute wapi kabisa none se ubundi mani mwebwe mwagenzwaga n'iki se ngira mani turi kubabaza amakuru yanyu mani amakuru yanyu wagiye gutora ngiye nagiye gutora inde watsinze amatora rero umuntu watsinze amatora se cyo nzi nuko natoye kandi watsinze amatora agomba kuyatsinda ninde se oya ngiye ntabwo muzi ariko nzamumenya nzamumenya watoye ndi ngewe se gutora ni ibanga ryanjye ni hano mwana watsinze hano ku mutima kinywa watsinze amatora ninde ntabwo ndamumenye ariko nzamumenye ntabwo muzi pe ntabwo muzi ndagaze amajwi se hajya mwana bazatangaza ryari nyibutsa noza nkwibutse ndi kukubaza imvura ndagatsi nyibutsa nyine ukoboyira nyibutsa nyigihutse igihe bazatangaza nyibutse igihe bazatangaza aha wabibonye biriyetse nabiriho wabibonye nabiriho eh ntabwo watoye itegereze neza turebe wenda hano ndi kubibona ese uri kureba se si igare mani kuramo ibyo binyamahanga urebe neza bikuremo ibyo binyabazungu bikuremo urebe neza ahangaha ntabwo uri kwakurura neza mwana iki bo turadukingirije mwana biko kuramo ibyo binyabazungu byawe urebe neza ahangaha ntabwo uri kwabona impamvu bitagaragara ngo afite intoki zikomeye gute se aho biragaragara ariko sivigo se wapi mani niko umva ni ibanga ryanjye mani kinywa reka ibanga ryanjye oke bwa mbere umvaga watoranye njyewe ubu numvaga natora yari arimo hano kandi naramutoye nakoze icyo nagombaga gukora ubundi kapitaine ashaka kuducika uri kumubona
Oya ntabwo yagenda. Ubu ngubu uko nago meze mparitse na yakawunga. Kumba namaze umwanya munini. Inza gutahana bwira umugore ko nataza amakuru nkitahira. Ndavuga kuvuga ko twaganiriye ubundi nkitahira. Urukundo ruragurwa. Urukundo? Ntabwo rugurwa ariko nako kuburare bazi kuburaye waganiriye. Ubu ngubu bazi ko nagiye guhaha none ndi kuganira gusa. Ubu se uhahira he? Mahira he? Ubu ngubu dore nageze mu murima. Ubu ngubu ndi mu murima. Ariko kandi ikintu cyitwa icyuma cya mumure kirenda kunyica. Icyuma se? Aha, ubwo z'icyuma cya nindi yaba yakinywera. Icyuma se barakinywa. Eh. Icyuma se cyaguhumuriye ni. Numvaga ari kimwe gishinyumba. Oya. Ubwo ngubwo ntabwo ari cyo cyaguhumuriye. Hano hari ikindi cyuma? Ubwo ngubwo ni ikindi cyuma. Ntabwo dukomeze na twatubazo. Twatubazo? Nawe nuko numvishije uri kumwe ariko uri kubona ko abagenzi bari kuza bakanshinga. Uri kubona abagenzi baza bakanshinga. Umugenzi babitewe n'ahantu agiye. Kandi uri kubona nk'umwanya tumaranye. Nawe uratega? Urashyiraho na sitasiyo nomba. Ubwo mba nkubwiye mu rundi rurimi. Uze kureba. Sitasiyo nomba ni iki? Wenda ni nko kuriha umwanya twamaranye. Nibyo bita sitasiyo nomba. Ni uruhe rurimi? Ni nko mu Cyongereza. Bubwira nuwo nguwo mbe. Ufite utacika mani. Nago njyenda. Mube muganira nawe. Wowe ngo sitasiyo nomba ari iki? Ni Cyongereza. Wenda nko kuba wenda nakujyana nk'ahantu nkagukerereza. Ubundi wamara kugukereza ukavuga ati urashyiraho sitasiyo nomba y'umwanya twamaranye ubundi aho ukavuga ati z'amafaranga nayibura ubundi wasenze imana uburiye. Ubwo ngubwo nawe rero nuze kuza kuva ahangaha nawe utagize ngo ugire sitasiyo nomba. Urabanza umbwire amagambo uzi icyo umubwira. Umubaza amagambo uretse mani. Umubwira amagambo atatu yo mu Cyongereza. Amagambo atatu yo mu Cyongereza. Aya magambo mu Cyongereza nzi ni menshi. Nuko ibintu byose ntabwo uzajya ubivuga ahantu hose ugeze. Iryo ngiryo ni ibanga ry'akazi. Iryo ni ibanga nkoresha mu kazi. Mbwira nk'amagambo atatu yo mu Cyongereza. Banza ubaze karere atatu. Oya arabanza biratambwira nawe urambwira yawe. Amagambo atatu yo mu Cyongereza. Amagambo atatu yo mu Cyongereza. Y'ibice se? Oya nushaka kumbwira arambuye. Atari ibice. Atatu? Nezigo amagambo atatu ko numva uri kwaka make. Oya nari mbwira atanu. Nake baza karigeye. Oya banze. Baza karigeye. Baza karigeye. Baza karigeye. Ayambere. Eh? Ayambere. Ryambere. Shet. Eh. Shet ni iki? Shet. Ishati. Yitwa? Shet. Cya kabiri. Mafu ni iki? Nose. Mafu munwa noze n'izuru. Nesubwo sama. Uri shuwa? Nesubwo ngo bwa simba ni kugenda nkurabura. Simba ni kugenda nkurabura. Ariko ubwo uzagenda uvuga ngo ntabwo wageze ku gasima kari habane. Hano bahita kuri buraka. Bahita? Kuri buraka. Ariko nometse nta buraka hano mugihe. Ubuse mugira abakomediye? Wapi abakomediye se bahiga hano umuntu wese aba ari kureba kugira ngo arebe ko yabona imibereho. Ariko amagambo y'Icyongereza atatu arakunaniye. Atatu? Ese ubwo wagira ngo nkubwire ayandi yahera. Ayo ngayo ko ariyo nize. Ayo ngayo yaturanye yose. Ayo ngayo nayo nari nize. Mafu watubwiye ngo ni iki? Banyigishije ayaturanye. Ayaturanye? Ngo wabwiye kuzi menshi. Bazana na none. Bazana kare uyu nguyu. Yitwa gute? Karere. Amagambo atatu y'Icyongereza. Wowe uratubwira menshi numvise ko wari ahantu henshi. Atatu. Uratubwira atanu wowe. Atanu. Atanu. Igare. Mu nzira mwana. Amagambo atanu. Irya mbere. Y'Icyongereza. Irya mbere. Igare. Igare? Irya kabiri. Bete ngwi cya kabiri. Ijambo rya mbere z'Icyongereza ni iri. Bete ngwi cya kabiri. Irya mbere ntabwo rirarangira. Igare. Igare. Ijya kabiri imodoka. Umuzungu nawe yise imodoka. Nese bro ndakubeshya se. Ubwire ijya gatatu se. Ipoto do. Iri mu cyiza cy'Icyongereza.
kwicara cyongereza ariko buriya urumva burugiye kwiga icyongereza utazi neza kipoto uko kuri ari poto ntago amenye ko bazahita mu cyongereza ipoto so ipoto ipoto iri muri rimis rasa no cyara kuntu gikanura nk'ikintu uzase nk'ikimafia ipoto ntago ari cyongereza ipoto igare ntago ari cyongereza igare subwo ririmo rurimi igare si igiswayire se buriya igiswayire kandi wambajije mu cyongereza nawe mva nyine ibintu wakoze kareka akubajije icyongereza mbwiye igiswayire ibitara se bagita ngo iki mu cyongereza ntago ari itara akangaka kano mu cyongereza ntago ari itara wowe bambwire mbwire ibintu bigenda byose ndabikubwira mu cyongereza nta rero ibintu byose ibintu nzi mu cyongereza ibyo nzi mu cyongereza mani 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 ni iki kashi ni kashi kashi ni iki si amafaranga amafaranga ubwo ni mu rurimi amafaranga si mu rurimi rw'igifaransa se amafaranga amafaranga ni mu rurimi rw'igiswayire bro irya kabiri ni cars ni imodokari muri rusange imodokari muri rusange ntoya cyangwa inini zose yes sure gatatu dogs ni imbwa muri rusange imbwa y'ingabo yita gute imbwa ntuza imbwa za kaboyi za kaboyi imbwa imbwa y'ingabo yita gute mu cyongereza imbwa y'ingabo y'ingabo bayita igiherumwe mu cyongereza bayita igiherumwe mani mu cyongereza bayita igiherumwe ndetse siko bayita mani siko bayita imbwa imbwa y'ingabo nyine bayita ingabo bayita igiherumwe nyine y'ingore ingore se ntago nyizi tu ntago nyizi kabisa none se wowe nkubaze none se umuhanda iki kintu cy'umukara gishashara mu muhanda cyitwa ngo iki rodi iki twirirwa dukaraga amapira y'amagare buri kanya cyitwa kaburimbo nyine mu kindi kirimo iki cy'umukara nyine ntabyumvishe rero ijya gatatu rero ujya kumwe ijya gatatu njya kumwe ijya gatatu njya kumwe ijya gatatu hajya choke ni igiki choke kwanza ari kakantu ndi kwiga nasari yo gutwara igare kakantu ndi kwiga nasari yo gutwara igare mwama yajyaga yandikisha ku kibaho gucya sibyo wanze ariko hari kitwa choke wanze ariko ndagaze ndi kwiga nasari yo gutwara igare ntabwo yananiye uwezi uramafiya se uramwita kirenge uramwita kibare shawapi ngagasi cyangwa uriya se erega mani ubundi mfizi ntiyemigwa mani njyewe se ntawe mfite amaneko ndenda kumuvigura ariko ntawe mfite tu wowe muzashaka umugore umeze ute umugore se ni igitoso ashaka umugore mwiza yasuwe mbese ntibona ntutumye ngira ahantu kukabazo nshaka itoso byatanga mu bikorwa byose ujya ubona by'i kigali by'i kigali cyangwa by'inaha mu bugesera nibyo nzi kigali se ndahazi ngo mbwire igikorwa cya danje ubona iki gikorwa nzagishaka cya danje se reka ntacyo ubundi umukobwa mwiza yari mama umukobwa mwiza yari mama kera papa ataramurongora ubwo rero umukobwa mwiza yari mama kera none baramujyanye bataramuvigura none baramuviguye ubwo rero uri ikirezi mani ubwo rero none se mbwira amagambo nk'atatu cyangwa ane mukoresha ku irigara abantu batapfa kumenya ku buryo uramutse ubwiye nka kapiteni undi muntu atabyumva gusa nk'ubwo ngo ubu nk'ubwo ngo twagiye kwa mukecuru wamenya aho ubwiwe iki se twagiye kwa mukecuru ntabwo nabimenya ntabwo wabimenya bivuze iki ako ni akambere kajya gacanga abantu kwa mukecuru bivuze ngo ugiye kwa mukecuru ugiye bivuze ngo ugiye kwa mukecuru ugiye kwa mukecuru ngo hari abanka kiriya gikobwa ndebera urebe ukuntu imana ikunda abagabo urumva reba nka kiriya wowe nawe yarangaye kudufotora yakebutse ariko uburayi ugira hari imana idakunda abagabo nibyo mba nkubwira rero niba ujya kwa mukecuru se oye reka kujya kwa mukecuru cya gikobwa uri kukibona cya gikobwa se ndi gukireza imana ngaho ureba nawe cya kintu uramutse ugitsikamiyeho cya kintu ugitsikamiyeho si byo cya kintu wagitsikamiyeho wazongera kwibuka ko izuba riri kurasa hanze mwana ntabwo wazongera kugibuka kwa mukecuru kujya kwa mukecuru ni ugukora iki kujya kwa mukecuru rero kujya kwa mukecuru mu kinyarwanda cyacu bivuze kujya guterekamo umutara
guterekamo umutara bivuze kujya guterekamo umutara bivuze kujya guterekamo umutara guterekamo umutara no kugira gute no vanga karekanya gatare kose hano njya umva bita mu mutara haraho sitatu ya tukahakubaka kujya kwa mujye turiza tukuvuga bisobanura kujya guterekamo umutara ku bantu tubiziranyeho rero ku bantu tubiziranyeho iyo radio ni iringa dushaka gukoresha hano ikagucana ni iyo jambo kujya kwa mujye turi nuko kujya gukora bisobanura kujya guterekamo umutara nuguterekamo umutara no kujya kujya kuyiga eh nuko kujya kujya iwunga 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 none no mushyangwa cyumvikana none nobasha kubyumva kujya kurya kahunga aha iyo ni slang ya mbere ya kabiri slang ya kabiri rero umva twagiye kuvigura kuvigura nantu tujya kunywa kagajyano epfu kuntu kaba kakiri kubera mu gitondo kagishyushye oh no tukaza turi mu myuka ya gatatu urumva kama mbaya mbaya bisobanura ngo ikiribe niba iyo umugenzi ari kukunaniza hano urumva ukumva ari kuguha amafaranga makeya ukumva bakurashije ngo kama mbaya mbaya yakorere yakorera haraza ndi mu kanya irya kane urashaka ibindi papi ndagaze ariko kuri vigo wambeye irya kane se irya kane ubundi urumva irya kane nyashi se uzi ibyo ari byo nyashi narinzi ko ari amabuno to nibyo ngaho mbwira mabuno se wowe uyazi ibiki mwana mabuno uyazi ibiki aze kapite buretse ibi bintu byose avuze nibyo ibyo bintu byose avuze njyewe ndikumva nabwo se nawe ntabwo yakubeshya arabizi kapite arabigura nawe ntabwo yakubeshya oya mba ndi kapite uza mu kazi sanga nza mu kazi saa kumi n'ebyiri za mu gitondo ugataha sanga he ataha saa yine cyangwa saa tanu z'ijoro oya za manywa saa ku manywa uza saa kumi n'ebyiri za ku manywa gutaha saa yine ugakora amasaha ane yonyine ubwo ngubwo se singarutse mu kanya saa kumi n'ebyiri ndaba nsubiyeyo ugiye gukora iki ngiye gusamura kubera ko urumva ngiye kubona nari umusore noneho ntabwo najya ndakurya buri masaha ane ubu hamwe mu mutara ntabwo najyayo kubera nyine mba ndi kugera ku hari ikintu utari kumva hari ikintu utari kumva kuvuga ngo buri masaha ane urataha mba ndi mu rugo nyine kugira ngo erege inshingano z'umugabo ziba zigoye nawe se wagira ngo kuba umugabo gusa ni ukugira ngo uzajye uhaha hari n'ibindi bintu niyo wahaha none se saba yavuye mu rugo wabarya inshingano z'umugabo ni izi inshingano z'umugabo ni nyinshi ntabwo uri umugabo se uhu uri umugabo ntabwo nazi kubwira uzaze kundeba nzi kubwira ati uri kumwe twishyuye turi babi uretse n'umuntu wanze aciye oya mbwira mwana wowe buri masaha hano urataha kandi uramenya ngo umugore amasaha ane y'amasaha ane ashize nkataha mu kanya nabwo ahantu mba nitahe nk'ubu ngubu ahubwo ntabwo uri kubibona ubu ngubu mwakomeje murandangaza ubu ngubu se ninahira aho ngaho ndaza kuvuga ko naje kugira hari ibintu utari kumbwira uramwenga inshingano z'umugabo si uguhaha gusa ese urumva ari uguhaha gusa ese wazicwa umugabo guti uhaha gusa nta bindi ntagira nayivi birayivi ku munsi kangahe wenda ntabwo wabizajya ubyihata cyane ubona no kuntu uba wihata no ku igare wenda wagira akajya wenda nka kabiri kabiri ku munsi oya aseka atsitse dusoreza aha haragiye dusoreza hano ukimbira nyine oya reka dusoreza neza kugira ngo naka kabyizi kawe gahita karangira wari ukimbira rero amwe mu magambo y'icyongereza oya amagambo y'icyongereza reka tuyihorereyo ndumva n'ameze neza ariko buriyo iyo umuntu abona akazi karangiye kuko mu masaha y'akazi akazi ntabwo bakavanga no kuba wakurura n'utundi tuntu ukora akazi akumva ushaka kujya no mu tundi tuntu tundi wenda ukajya wenda ugiye wenda ngo kuvuga ati wenda niba nkoreye nk'angahe nimugoroba wenda reka ngo najya kureba akantu ko kunywa ibyo bintu bikaba watashye oya ese urumva wazabugenza gute iyo ubwo yikoreye yose uyanywera umwana wawe umaze kumuteganyiriza amafaranga angahe mwana wanjye wenda kunamuteganyirije kurahari kurahari wenda umwana wanjye si byose wenda nshobora namwicara kuba namutegaga wenda mfite ku kabanza bamayeho nzaguha wenda n'indi mibereho nzabona nawe nzaguhaho no kukurira wenda niyongera n'ubushobozi wenda nkaba nkurihira n'amashuri ukiga wenda nawe uzagenda wibeshaho nanjye uzambesheho mu gusaza kwanjye nta kibazo harya abato wenda
atoye perezida uweze perezida akaga atoye kumero kana muntu uvuga umuntu yatoye se kamuvuga oya njewe njewe aho natoye ndahaza atoye natoye aho ngaho nkubwiye urakoze cyane yego sawa akinongeraho nakine kintu akinongeraho the choice live ramana twa twagi umuji wa nyamata kureba umwe mu buzima gabanyonzo kapitano ushaka kungisha The choice live. This is the choice live. Twatwaje mu mujyi wa Nyamata aho twaganiraga na mu bavandimwe babanyonzi bakorera umwuga w'amagare cyangwa umwuga wo gutwara abantu n'ibintu ku magare. Tukadusoreze hano rero munde kuna akagare kaba kagenda buri akutuvana hari tugeze hano ni this. Urumva kandi bakize. Bakize. Aya nago cyo gukira cyane. Ndu twari ubuntu. Oya. Turi jura? Eh. Aganabe. Urakoze cyane. Eh. Ese tukomeze kubana kuri The Choice Live mumize makuru yo muri karitsiye cyangwa se kugenda dukata muri karitsiye turera ku imibereho imeze hirya no hino mu bantu bagiye batandukanye mu Rwanda ni ikintu twahaye intego ndabashimiye cyane mu cyiza mukomeze mukurikiye The Choice Live The Choice Live